sogokuruza Aburahamu yatsindishirijwe n'imirimo ubwo yatangaga Isaka umwana we ngo atambwe ku gicaniro. Ubonye yuko kwizera kwafatanyije n'imirimo ye, kandi ko kwizera kwe kwatunganijwe rwose n'imirimo ye. Nicyo cyatumye ibyanditswe bisohora, bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhwanirizwa no gukiranuka, yitwa inshuti y'Imana. Umurongo wa 26. Nuko rero kuko umubiri udafite umwuka uba upfuye, niko no kwizera kudafite imirimo kumeze kuba gupfuye. Turagushimira Uwiteka Mana yacu, watwishuriye muri Yesu Kristo umwami w'abami, umuremyi wacu, umukiza wacu, umucunguzi wacu, uwa mbere akaba uw'imperuka. Turagushimira ku materaniro Nyagasani yatangiye kare mu gitondo, aho abana bawe bafashe icyemezo cyo kubyuka kare Nyagasani bagusenga, baguhimbaza, bagutekerezaho, bitekerezaho, aho twese Nyagasani twari mu kirere kimwe Mana, ikirere cyo kugushima Mana, cyo kukuramya Mana, cyo kuyoborwa n'umwuka wawe Nyagasani muri za gahunda zose Mana, ngo tugushimishe Mana, uti nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona. Ni by'ingenzi ngo tugaragarize urukundo rwacu Mana. Mwami wacu Yesu Kristo, tugiye kumva icyo umwuka wera tugezaho, tugitega amatwi Mana Nyagasani. Tugusabye ngo imyuka ya Satani yose itsindwe mu izina rya Yesu Kristo, yaturogoye Nyagasani. Ari ibitotsi, ari ukurangara, ari gutekereza ibindi byose, itsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Tugeze mu gihe cyiza Mana cyo kwakira ifunguro ryacu Mana Nyagasani, ngo ubugingo bwacu Mana Nyagasani bukure uje mu kirere cyawe Mana. Mwami wacu Yesu Kristo, dushoboze Mana Nyagasani, inyigisho idufashe kumve yuko Mana uhoraho Mana nziza, kwizera ari fondasiyo ya byose, ariko ni ngombwa gutangiye imirimo myiza Mana. Mana uhoraho Mana nziza, Mwami wacu Yesu Kristo, icyubahiro ni cyawe, amashimwe yose ni ayawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen, amen, amen. Kuva tariki ya 30 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka, twabwirije ijambo ry'Imana, twigisha ijambo ry'Imana rirasa ku ntego imwe, intego yo kuba umuhamya w'iri jambo twumva. Ku tariki 30 z'ukwezi kwa mbere, inyigisho ya mbere iri ubuhamya bw'umuhamya nyakuri. Iyo nyigisho twabonye yuko umuhamya nyakuri ari umwuka wera umuntu yakira. Niyo mpamvu umuhanuzi avuga ahantu henshi ati Yesu Kristo ntabwo yemereye intumwa ze ngo zigende zitangire umurimo wo kwigisha ijambo ry'Imana batari bahabwa umwuka wera, batari bahabwa umwuka wera. Avuze ati musubire ni Yerusalemu mutegereze umwuka wera.
niwe uzabaha n'imbaraga zo kubwiriza, n'imbaraga zo kujya hose ku isi mukambwiriza. Hari inyigisho rero zindi twabonye, reka umucyo wawe umurike imbere y'abantu, mugende muvuge, cana urumuri n'izindi. Umunsi rero umwuka wera yanyoye kuri iyi nyigisho n'ikibwiriza ko inyigisho imirimo niyo igaragaza kwizera. Imirimo yacu, ubuzima bwacu, amagambo yacu, ibikorwa byacu, imyifatire yacu, imirimo yacu niyo igaragaza kwizera nyakuri, niyo igaragaza ukwizera nyakuri. Ni ubutumwa, mu butumwa bwa nyuma, itariki yabwo yanditse hariya 26 z'ukwezi kwa 11 1965. Tuzi yuko Imana yacyuye umuhanuzi itariki 24 z'ukwezi kwa 12 1965. Tariki 24 kwezi kwa 12 1965. Ni ubutumwa rero bwa nyuma, mu bwa nyuma. Imirimo niyo igaragaza ukwizera kwacu. Umuhanuzi maze gusoma, aho tumaze gusoma muri Yakobo igice cya 2 kuva kuri 21 23, Imana imwishira ubutumwa. Avuze mu bika bya 77 na 78. Namaze gusoma aho ngaho, aravuga ati umutwe w'amagambo ngiye kwigisha, mon sujet et les œuvres sont la foi exprimée. Ati imirimo igaragaza ukwizera kwacu, ni igaragaza ukwizera. Imirimo yacu yo igaragaza ukwizera. Mu gika cya 86 aravuga ku byerekeye Yakobo na Paulo. Avuga ati Yakobo yashyize imbaraga cyane mu mirimo, Paulo ashyira imbaraga cyane mu kwizera. Ariko byombi ni iby'ingenzi. Gatwumve neza aha ngaha, byombi ni iby'ingenzi, ndetse umuhanuzi ntabigereranya. N'urugo rwiza, umugabo na madamu we baruzuzanya muri byose, bakuzuzanya. Ariko ikibanziriza ikindi ni ikihe? Ni ukwizera. Kwizera iki? Kwizera ubutumwa bwiza bw'Imana bw'igihe cyawe. Igihe cyawe ko niwo mucyo wawe. Uko kwizera rero ni fondation, ni umusingi. Umusingi kububatsi iyo babonye inyubako nkingi bakarba nk'izi nkingi, baravuga ati bati hasi hari ibintu bikomeye cyane bitagaragarira amaso. Niyo umuhengeri waza, umuyaga waza, ntabwo inzu yagwa. Ni fondation. Kubera iki? Uko kwizera, umuntu afite kwizera gutunganye, uba ufite ubusabane n'Imana, uba ukurura imbaraga zivuye ku Mana, uzikurura, Imana ikaziguha, izo mbaraga zikakuzamo. Kuko tubisoma mu Bafilipo igice cya 4:13, dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Uba ucometse ku Mana. Iyo ufite nka telefone nta muriro, urahangayika, uravuga uti nabigenza nte, nta muntu wa telefona, nanjye nta muntu na telefona, yuko nta muriro uri muri telefone.
natwe dukeneye rero yuko ucomekwa ku Mana ngo ubone uwo muriro, ubone izo mbaraga zidutabara mu buzima bwacu, imbaraga zikaza imbere zigasohokera n'inyuma, zikaza imbere zigasohokera n'inyuma. Izo mbaraga abantu bakibaza ati uriya muntu akora imbaraga hehe? Ufite ibanga, ucometse ku Mana, tu es connecté à Dieu, you are connected to God the Almighty, tu es connecté au Dieu tout-puissant. Ucometse ku Mana niho uvoma izo mbaraga zawe. Izo mbaraga rero ukazigaragaza n'abantu bakabona bati ko uriya muntu afite imbaraga. Zitangaza umuntu wese umureba, zitangaza umuntu wese umureba. Ibyo akora hari izindi mbaraga zindi muri we, ntabwo ari imbaraga za kimuntu. Ukwizera nuko nguko, kwizera gutuma ugira ubusabane n'Imana, gutuma Imana igukunda, irafite inkunda abankunda kandi abashakana umwete bazambona, bituma utera za ntambwe zose ukagera ku gihagararo cy'umuntu utunganiye Imana. Imana ikakubatirisha umwuka wayo, ukaba ubaye urugingo rw'Imana, ukaba uvuye mu bwami bwa Satani ujya mu bwami bw'Imana. Nta kintu na kimwe watekereza cy'icyaha. Kwizera ni imbaraga zikomeye cyane, imbaraga zivuye ku Mana. Ubu kwizera rero imirimo irizana, ntabwo uyitekerezaho, irizana. Ibyo ukora byose wicisha bugufi, kubaha, ugakora, ukagaragaza za mbuto zose umwuka wera. Ntabwo impaka rero ngo ikibanziriza ikindi ni ukwizera. Ariko mbamenyeshe yuko hariho abapagani bafite imirimo myiza, batahuye na message, batahuye n'ubutumwa ngubu, batahuye nabwo. Abo bapagani rero Imana ni Imana yarize neza yuko no bazenera ubutumwa ubwihe cyabo batabwemera. Imana ibizi. Abo bantu bafite rero imibereho myiza b'inyangamugayo, batishushanya, ku muzuko wa kabiri nk'uko tubisoma mu Byahishuwe igice cya 20. Ibyahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa 12 kugera ku murongo wa 15. Ku muzuko wa kabiri, nyuma y'imyaka 1000, Ibyahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa 12 kugera ku murongo wa 15, ibitabo bizafungurwa birimo amazina yabo, bacibwe imanza n'umukwe n'umugeni hakurikijwe imirimo yabo. Abagize ubuzima bwiza batishushanya, niba ari yego ni yego, niba ari oya ni oya, abantu bakamenya mutyo, bakaba inyangamugayo. Umukwe n'umugeni tuzadohora, tubacire imanza zihe dukurikije imirimo yabo. Reka tuhasome mu ijambo ry'Imana, yuko nta kuvuga gusa ngo twebwe iyo mirimo yacu ibishingiye ku mucyo w'ijambo ry'Imana twakiriye udutegura kuba umugeni wa Kristo. Ariko hanze hari abandi bafite imirimo myiza, batahuye n'ijambo ry'Imana, kiretse waribwirijwe akaryumva akaryanga. Reka dusome aho ngaho twumve
ariko natanze reference agatugire vuba ni ibyahishuwe igice cya 20 kuva ku murongo wa 12. Mbona abapfuye abakomeye n'aboroshye bahagaze imbere iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, ariko n'igitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze, babisubiyemo ku murongo wa 13 murongo wa 15. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro, kuva ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 15. Iyo umuntu afite uko kwizera rero, acometse ku Mana ye igihe cyose, yumva ikimunezeza yuko ari ijambo ry'Imana, ikimunezeza yuko ari ibintu by'Imana, umuntu agaragaza ubuzima bwe, abugaragaza neza mu hano que votre lumière luise ainsi devant les gens. Reka umucyo wawe umurike imbere y'abantu, usome gusa igika kimwe. Reka umucyo wawe umurike imbere y'abantu, igika cya 38. Bumve neza. Maintenant, le seul moyen pour le monde de voir Christ, ati noneho inzira imwe ngo isi ibone Kristo, c'est quand il le voit en vous et en moi. Nuko abona Kristo muri wowe no muri njye, bakabona Kristo muri wowe muri njye. C'est le seul moyen pour eux de voir Christ. Ati nta handi babona Kristo, ni muri wowe nanjye. À partir de ce soir, ati kuva, ati umugoroba, que chacun de vous se rappelle qu'il est un panneau publicitaire de Dieu. Buri muntu wese yibuke yuko ari icyapa cyamamaza Imana, icyapa cyamamaza Imana. Et vous êtes l'agent de publicité de Dieu. uri umukozi wamamaza Imana. Le monde vous regarde pour voir Christ en vous. Isi iguhanze amaso irakureba bibone Kristo muri wowe. Tube amashusho ya Kristo, amashusho mu bikorwa byacu, mu mirimo yacu, mu magambo yacu, mu myifatire yacu, mu myitwarire yacu, ibyo dukora byose tube amashusho ya Kristo, abantu batubonemo Kristo. Umwana usanzwe avuga ati nubwo abantu batakwizera nkawe, ariko bazagutangira ubuhamya, bavuga bati hariya hari umudamu utameze nkatwe, hariya hari umukecuru utameze nkatwe, hariya hari umusore utameze nkatwe, hariya hari umusaza utameze nkatwe. Ati niba hari umukristo nguru, ati ntabwo twashobora ibyo akora, ntabwo twabishobora. Ariko niba hari umukristo, ati uriya musore. Haleluya. Ngibyo rero imirimo niyo igaragaza kwizera kwacu. Imana Umwami Yesu Kristo abona byombi, abona uko kwizera bikamushimisha cyane, uko kwizera imirimo ikaza bikamushimisha cyane. Ariko abantu ntabwo babona uko kwizera kwacu. Abantu babona imirimo, babona ibikorwa byacu, babona ibikorwa byacu. Bene data bashiki banjye, tureke kwishushanya, mu itorero ry'umugeni wa Kristo. Nta kwishushanya, uratakaza umwanya wawe, Haleluya. Kadusome icyo umwana uzavuga. Aha rero ibingi bavuga bya Yakobo uko ashyira imbaraga cyane ku mirimo, Pawulo agashyira imbaraga cyane mu kwizera. Ari kibwiriza babwirije ahangaha, mwana data Yozefu yakibwirije ahangaha, convaincu, concerné.
convaincu concerné n'amagambo abiri y'igifaransa. Convaincu ni ukuvuga yuko urabyakiriye, urabyizeye, ubikiza ibyawe, urabyakiriye neza, urabyumvise. Ubwo ubyakiriye rero ubigize ibyawe, noneho ubigize ibyawe, urabyakiriye rwose ubigize ibyawe. Ikibanziriza rero hagati y'imirimo no kwizera ni ukwizera. Iyo ufite ko kwizera gutunganye, ibindi birikora, ibindi birikora, ibindi birikora. Haleluya. Ibindi birikora. Nta mbaraga umuntu abishyiramo, ntazo, ibindi birikora. Twebwe rero icyo dusabwa no kugira uwo muhamya w'ukuri muri twe, nta wundi ni umwuka wera. Ngo umwuka wera adufashe yigaragaze muri twe. Umuhanuzi aravuga ku byerekeye Aburahamu, avuga ku byerekeye n'Aburahamu. Itangiriro, reka twandike ibintu tuzi neza. Twandika Itangiriro 22 kuva ku murongo wa mbere ku murongo wa 9. Aburahamu, Itangiriro 22 kuva ku murongo wa mbere ku murongo wa 9. Nta mwanya kwasoma. Umuhanuzi avuga kuri Aburahamu ibintu bibiri bikomeye cyane. Yambwiye ko azabyara umwana, umugore we Sara. Ayumbwira Aburahamu afite imyaka 75, Sara afite imyaka 65, amurushaho gusa imyaka 10. Barizera, imyaka 10 irashira, 15 irashira, 20 irashira. Umuhanuzi avuga ati ndetse bagura imyenda y'akana gato, y'akabebe, udusogisi, utwenda, bafite kwizera neza. Babona umwana hashize imyaka 25. Aburahamu afite imyaka 100, Sara afite imyaka 90. Barabyara koko, barabyara. Igihe amaze kubyara akana mbese ari ingimbi, Imana irabwira iti, iramugenera ati tanga umwana wawe Isaka si igitambo. Aburahamu aravuga ati haleluya, urabitegetse. Ajyana nawe n'abakozi, baramwerekeza abagaragu be, abasiga ahantu. Aragenda ategura neza igicaniro n'ibindi byose. Afata ku kana arakaboha agashyira hejuru. Afata igisu mutera igisu. Imana ireba umutima we, nta kwigiza. Yumva ijwi ryavuze Aburahamu, hagarika. Agiye kumwica. Ariko icyo gihe Imana yarahinduye izina rye. Mu Itangiriro 17 mbere yari Aburamu, yarahinduye mwita Aburahamu, ise w'amahanga, wabizera, sekuruza wabizera. Sarayi ihindura izina mwita Sara, nyina wabizera, nyirakuruza wabo bose twese. Haleluya. Icyo gikorwa rero gituma Imana iti Aburahamu niwe ntangarugero ku bantu bizera koko. Abivuze mu bika. Hanyuma avuga na Mariya nawe avuga ati igihe marayika Gabriel yamusanze, muri Luka igice cya mbere ku murongo wa 26, arambwira ati Mariya urahiriwe uzasama inda. Ndi ati ko nta mugabo iti umwuka w'Uwiteka azakuzaho, umwuka w'Uwiteka azakuzaho.
nta gushidikanya amarabwa ati bibe nk'uko bose bivuze. Arasama hari mu kwezi kwa gatandatu, arasama. Atanga ingero nyinshi z'abantu bafite kwizera adusaba natwe ngo tugire kwizera gutunganye, kwizera gutunganye. N'ibintu uvuga uti Mana mfasha ngire uko kwizera muri wowe, uko kwizera kunshoboze ibigeragezo byose muhura nabyo, kunshoboze ubuzima bwose bukomeye muhura nabwo, ariko mbe icyapa cyawe, mbe ishusho yawe, mbonye ambonemo Yesu Kristo. Ngiye ntego rero y'umugeni wa Kristo, niyo ngiyo nta yindi, ni ukwizera. Umuhanuzi usanga aratanga ingero nyinshi. Turebe ukuntu twatera imbere. Angani Mariya, avuze kuri Mariya, avuga kuri Mariya ati le Saint-Esprit te couvrira de son ombre, ati Umwuka Wera aza gutwikira usame. Mwumva ukuntu yashubije, elle a dit je suis la servante du Seigneur. Aucune question n'a été posée. Ati ndi umujakazi, ndi umwami, nta kibazo kindi. Oya, nta gushyanuka, ntaki. Oya. Je suis la servante du Seigneur. Igisubizo cyiza. Aravuga kuri Noé. Les œuvres de Noé ont exprimé aux hommes quelle était sa foi dans la promesse de Dieu. Ati imirimo Noé yakoze yo kwigisha, yo kubaza inkuge, igaragaza ukwizera kwe, kwizera ku ijambo ry'Imana. Imana yavuze ati ngiye kuvusha, ngiye kuzana imvura yica abantu, kuko abantu babaye babi cyane. Yatigisha abantu. Noé, il va prévoir, je vais détruire la terre entière par l'eau. Ati Noa, imvura iraguye, itegure, igishe, bazi inkuge, ngiye kurimbura iyi si. Abibwiye abantu banavuga ati 157. Et les gens disaient, cet homme est carrément fou. Ati Noé yasaze, il est fou, umusazi. Parce qu'il dit, ça fait faire venir de l'eau des cieux. Ati imvura yava hariya hejuru, abantu barahingaga, Imana ikazana ikime cyinshi bakeza, ari nta mvura yaguye. Ati imvura yava hariya hejuru, ati nta mugezi uhari, nta nyanja ihari, imvura yazite. Ati c'était un fou. Ati n'umusazi, ntibizere. Iyo tuvuga tuti iyi si igeze ku igihe icy'amataha, baravuga ati ibintu byabayeho by'imyaka n'imyaka, bati ntabwo marakabye. Tuti ni igihe cyo gutegura umugeni wa nyuma wa Laodikiya. Ikimutegura ni iki? Ni ubutumwa. Bati ngibyo bikabije byabo, bazatungurwa. Haleluya, bazatungurwa. Umugeni azagenda ngo ba mu kanya gato nko guhumbya. Bibiliya ibivuga mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, igice cya 15 kuva ku murongo wa 51. Paulo arandika ati reka mbamenere ibanga, mu kanya gato nko guhumbya umugeni ave kuri iyi si. Abapfuye bapfiriye bose muri Yesu Kristo bafite imibiri yo mu ijuru. Imana izure imibiri yabo. Yesu Kristo ave ku ntebe y'imbabazi, azi kudusanganira, yuko dufite agaciro gakomeye. Imitingito, amazu, byose iyi si iveho igihe cy'imyaka 3 n'igice. Cyo n'abana z'abateye ati yo baratubwiriye bati nta kintu batakoze. Impitagihe
n'impitagihe. Icyo gihe azaba ari igihe cy'imyaka 3 ivugwa muri Daniyeli, imyaka 3 n'igice cy'Abayisiraheli gusa, cy'Abayisiraheli gusa, nta munyamahanga. Nuko nguko bazatungurwa igihe cyane uba nuko yigishije abwira abantu bajya mu nkuge, baramusuzugura bati baranga. C'est la raison pour laquelle niyo mpamvu les chrétiens authentiques se séparent de tout sauf de la parole de Dieu, peu importe ce que les gens pensent. Niyo mpamvu Kristo nyakuri yitandukanya n'isi, akashikama ku ijambo ry'Imana no ku masezerano ayikeke, akabishikamaho ibyo abantu bose batekereza uko bavuga, ukabasengera ati mana bari mu mwijima wa dindiri, bari mu gicuku, ndi mu mucyo njyewe, ukabasengera. Haleluya. Ijambo ry'Imana ni ryiza cyane. Mwana uratanga ingero nyinshi, reka tugere kuri urugero rwa Mose. Moïse a pris ce bateau, il est descendu là-bas, en Égypte, avec le bateau en main. Il avait la foi dans la promesse de Dieu. Ati igihe cya Mose, ibingibi tubisoma mu Kuva igice cya 3. Imana kuri gahunda yayo igihe cyageze ngo imutume, muhe ubutumwa bumwe, igihe kirageze ngo ugende ukure Abayisiraheli muri Egiputa bose. Tuzakoresha inkoni yawe, nta kindi. Mose arabyemera, aragenda. Umugabo w'umusaza imyaka 80 n'inkoni ye, nta mbunda, nta gisu, nta muhoro, iyo nkoni arabyizera ati iyi Mana mbonye ni Imana nzima, iri hamwe nanjye. Imana irakomeza koko, nta kindi yakoze. Imana imukoresha ibitangaza byinshi. Ku manywa ikabamurikira, ikabagenda imbere y'inkingi y'umucyo, nijoro ikaba inkingi y'umuriro, ikabamurikira, igasohoka kuko irabasohora. Hanga umuhanuzi kubivuga cyane, izo mbaraga z'Imana. Avuze Dawidi nawe tuzi amateka ye, ntabwo twasoma n'ibika byose. Tuzi ukuntu yari akasore gato kadafite n'imbaraga ye, aragira intama za se. Idubu riraza rifata intama, arwana n'idubu, yica idubu. Ikindi gihe intare iraza arayica. Igihe agiye mu rugo bamutuma wajyana ingemu, bari bakuru be bari rwose ku rugamba bacitse intege. Igihe abo yasanga bacitse intege, bati bati mbega isoni. Bakabaza bati dore uriya mugabo reba ukuntu areshya, umugabo muremure w'imbaraga nyinshi. Goliath ari kwivovota cyane. Amateka marayazi, aravuga ati ngiye kurwana nawe kandi ndamwica. Kwa kwizera kuri mu Mana nzima, Imana nzima atari amateka. Yibuka igihe cy'idubu, yibuka igihe cy'intare, naturiya mu Filisitiya pagani nk'uyu. Ubwoko bw'Imana abusuzugure, abutuke. Aragenda afite ukwizera, afite iki umumetso n'akantu bashyiraho bakurura. Bataragura mu byatanu la liberation. Aragenda aramusanga. Goliath aravuga ati kariya kana ni kariko.
akiyahuze ati ndagashyiraho icumu ryanjye gatunge hejuru inyoni zikarya, karamwegera buhoro buhoro, kamwegera afite umuhumetso, arakurura buhoro pa mukubita ahangaha ibuye yikubita hasi, gafata inkota ya mucuruzi. mbere bashatse ngo bamwambike imyambaro, bamwambike ingofero, bagire bate, nta kwizera guhari, bamwambike ingofero n'ibindi byose. Aragenda aramwica, abafilisiye bari rukanga bose baracika. Kwizera kuzana imbaraga, kurarema, uri hamwe n'Imana nzima. Haleluya. Gatwumve ikacyanyu mu cyo kwizera, tugiye ku Mwana dutanga ingero nyinshi. Twava kwizera niyo fondation. Kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Abaroma 10:13. Twebwe dushyira imbaraga cyane mu gutumira abantu. Bibiliya ntabwo ari byacu. Iyo umuntu aje akumva 2, 3, 4, 5 inshuro 10, akamara ukwezi nagasubirayo, umureke. Aba nta mbuto y'Imana afite. Kwizera kuzanwa no kumva umucyo w'igihe cyawe. Uwo mucyo ni ijambo ry'igihe cyawe. Igihe cyose ijambo ry'Imana ni ubutumwa bwiza. Iyo umuntu afite rero iyo mbuto, arumva kumva ko buka ati ibi ni ibyanjye. Uku ni ukuri, niyo nzira y'ukuri yatuma mbana n'Imana ngiyi, nta yindi. Niyo nzira y'ukuri yatuma mbana n'Imana, nta yindi nzira yindi. Next. Flash kurikira. Flash kurikira tumaze kuvugaho kwizera ijambo ry'Imana ry'igihe cyawe, niho hava umuyoboro w'agakiza. Uwo muyoboro ukizera, amara kwizera ukihana, amara kwihana ubatizwa mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, ukabarirwa ibyaha byawe, ugakomeza ukiyeza, ukagera ku rwego rushimishije Umwami Yesu Kristo wicaye ku ntebe y'imbabazi, akakubatirisha umwuka we. Icyo gihe rero ubonye agakiza no kwakira umubatizo w'umwuka wera. Next. Reka tujye kuri ingingo. Imirimo myiza ni igaragaza kwizera gutunganye. Imirimo myiza niyo igaragaza kwizera gutunganye. Nta n'imbaraga umuntu abishyiramo ye. Igika cya 91. Umve icyo dusaba ngo tugaragaze iyo mirimo. Angane twasomye les œuvres d'Abraham exprimer sa foi. Ngo imirimo ya Abraham yagaragaje no kwizera kwe. Sa foi dans la promesse de Dieu. Ati kwizera isezerano ry'Imana. Ibi twabivuze, twakomeza. Ariko icy'ingenzi nuko habo bantu babanaga Abraham, ngamwumve uko umuhanuzi avuga. Abraham combinait les deux. Il avait la foi, il avait les œuvres. Abraham
yahuzaga byombi agira uko kwizera n'imirimo. Imana niho yahinduye izina rye Aburahamu imwita Abraham, père des nations, c'est uw'amahanga. Angana itangiriro igice cya 17 umurongo wa 4 niho yahinduye izina rya Abraham. Umurongo wa 19 niho yahinduye izina rya Sarayi imwita Sara, hindura n'amazina yabo, hindura n'amazina yabo. Remarquez, turebe, Jésus a dit, Yesu uko yaravuze croyez seulement car tout est possible à ceux qui croient. Ati izere gusa, byose bishobokera abantu bizera. Ntabwo ari imbaraga zabo, ahubwo n'imbaraga z'Imana. Shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. La foi et les œuvres sont mari et femme. Ati ukwizera n'imirimo n'umugabo n'umugore, ils travaillent ensemble, bikorera hamwe, byose bikorera hamwe. Ariko ikibanziriza ikindi ni ukwizera, ni ukwizera. Atari bikorera hamwe. Mes œuvres montrent toujours ma foi. Ati imirimo yanjye igaragaza kwizera kwanjye. Voyez-vous? C'est murareba. Dieu voit en vous la foi, il voit aussi les œuvres. Mais les gens voient les œuvres. Imana ibona byombi. Kwizera kwawe kubona neza kutishushanya. Ufite ukwizera mu ijambo ryayo, ikabona n'imirimo yawe. Ariko abantu babona iki? Imirimo yacu, babona ibikorwa byacu, babona ibikorwa byacu. Bavuga cyane umugeni wa Kristo. Okay, sawa, tugura umugeni. Naho kavuga imizerere y'intu, bakavuga imizerere y'intu, bakavuga imizerere y'intu. Nayishira. Ariko reka turebe imirimo. Reka turebe imirimo nyamirimo. Iyo mirimo twe gukangwa n'ibitangaza. N'abantu bashyushye cyane muri iki gihe, hari abantu bashyushye akora ibintu abantu bakagendaho n'ibiki byose. Ibyo tubisoma muri Matayo 7 umurongo wa 16, muzamenyera ku mbuto zabo, muzamenyera ku mbuto zabo. Hepfo buhoro Matayo 7 umurongo wa 22 23, ateba abana mu minsi y'imperuka bazaba ari imbere igihe mbese na Imana ifashe icyemezo cyo kubasarura. Bazabaza umwami Yesu Kristo bati, mwami nitwahanuye mu izina ryawe, nitwakoze ibitangaza mu izina ryawe, nitwirukanye abadayimoni mu izina ryawe, nitwirukanye abadayimoni mu izina ryawe. Matayo 7:23, mwumve igisubizo cya Yesu. Mwandike mirongo Matayo 7:23, avuga ati nimumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe, mumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe, sinigeze kubamenya, sinigeze kubamenya. Hari ubutumwa bwatuziye les soins du temps de la fin, abasigwa abigihe cy'imperuka. Igitandukanya abantu nk'abo bakora ibitangaza na Bibiliya iyi bagasimbuka bakajya hejuru bakirukana abadayimoni, natwe niki barabikora nta mwuka wera bafite, babikora nta mwuka wera bafite. Twebwe dufite ikimenyetso cy'agakiza n'umwuka wera. Impamvu kiba dafite umwuka wera nuko bataciye muri gahunda y'Imana, ntibaciye mu nzira y'Imana, ntibaciye muri gahunda y'Imana. Gahunda yo dore ngiye ni ubutumwa ubwiye cy'imperuka.
niyo gahunda y'Imana. Iyo uri hanze ya mesaje y'ubutumwa bw'igihe cy'imperuka nta mwuka wera wabona. Niyo mpamvu hari ibihe 7 by'itorero rimwe n'ibihe 7 by'itorero, ntabwo ari ibihe 7 by'amatorero. Ni itorero rimwe ry'igihe cya Efeso bubakire mesaje ubutumwa bwa Yesu Kristo bw'intumwa na Paulo. Baradutegereje mugabo, bategereje uwa nyuma uzinjira umwami Yesu Kristo icyo cyiciro cyose abahembere hamwe. Igihe cya kabiri na Simuruna Irene kuva muri 312 70 kugera muri 312 icyo gihe nacyo bityo umutu mu gihe cya nyuma Laodikia pa cya nyuma turi ku umusozo turi ku nyongera abo bantu rero bafite impano zo kuri bitangaza, ariko ntabwo bafite nyiri impano, bakora ibitangaza bagira bate abantu bakaza bakuzura bagakubita ariko twebwe ni nyiri impano. Uwo dushaka umwuka wera. Haleluya. Twumve icyo umuhanuzi avuga kuri igika cya 239 igika cya 239 kubandika ibika. Umuhanuzi agiye gutanga urugero rwe. Umuhanuzi agiye gutanga urugero rwe nyangara kuhavuga ati yasomye amateka ya Yosefu. Amateka tuyabona mu itangiriro, afashe ahantu hanini, afashe kuva ku gice cya 37 kugera ku gice cya 50. Igice cya 37 ku gice cya 50 mwumve neza. J'avais pris la vie de Joseph dans la Bible, j'ai lu, Joseph, quel homme, un homme parfait, un type parfait de Christ. Atasanga Yosefu ari umuntu w'indakemwa, ishusho ya Kristo. Yosefu umuhungu wa Yakobo, afite abahungu 12 umwe. Il était un type parfait de Christ. Atari ishusho ya Kristo. Umuhanuzi aravuga ati, oh Dieu, je vais te remercier pour un homme comme Joseph. Ati Mana, reka ngushimire ku muntu nka Yosefu, un homme qui a vécu autrefois sur la terre, umuntu wabayeho kera ngasi, un homme de chair comme moi, umuntu ufite umubiri nkanjye, un homme qui a pu te croire et accepter ta parole, umuntu wakwizeye akagira ijambo ryawe. Il a été haï de ses frères, wanzwe na bene se baramwanga. Il ne pouvait rien, il était déjà un spirituel, ntacyo yari kubikoraho, yari umwuka umwihishurira. Iyerekwa akazibona baramwanga. Ashimira Imana tumumeze nka Yosefu. Mwumve, juste à ce moment-là, ati icyo gihe, le Saint-Esprit m'a révélé, m'a dit, tu auras un fils et tu l'appelleras Joseph. Je me suis réveillé et j'ai remercié le Seigneur. Yari kubitekereza ari gushimira Imana, umuntu umeze nka Yosefu, umwuka wera aramusanga,
aramubwira ati uzabyara umuhungu uzamwite Yosefu. No, washimira Imana, ashimira Imana, uzabyara umuhungu uzamwite Yosefu. Amateka maremare hose ntabwo twahasoma. Umuhanuzi aravuga ati hano yarabyizeye, arabyatura, arabivuga ku gicaniro, arabyatura. Mwumva aho hantu arabivuga ati ariko umugore w'Imeda mu kubyara Beki baramubaze, abaganga bavuga yuko atazongera na rimwe ntati kubyara. Akavuga ati njye mfite kwizera, aho ngo baravuze ko umugore wanjye nta kuntu yakongera ati rwose nta kubyara. Nuko arabyatura, yamaze kubyatura. Icyabaye niki, hashize imyaka 4, yashize imyaka 4 umugore we nuko mbese arasama, abona afite inda. Abantu baravuga ati Yosefu nagiye kuvuka. Ubu ngubu hariho ibintu byagezweho, tekinoloji yateye intambwe ikomeye cyane. Abantu bashobora kumenya mbese umwana niba ari umukobwa cyangwa se umuhungu mbere yuko avuka. Ariko icyo gihe oya, barategerezaga. Iyi tekinoloji nije vuba cyane. Hari ibintu byinshi bije vuba. Iyo myaka 4 ishize nuko umugore arasama, arabyara. Yabyaye umwana, abyara umwana bise Sara, umukobwa. Abyara umwana, abantu baramuseka. Ari umugabo umwe wamutelefone amuseka cyane, avuga ati waribeshye, ni Yosefina. Byatubwiye yuko uzabyara umwana bakamwita Yosefu, ati waribeshye. Nuko aho kanya uwo mugabo arapfa. Hari inyigisho de respect n'icyubahiro. Bashiki banje bene data, natwe ahangaha reka twicishe bugufi, twubahe imyizerere y'abandi. Murabyumva neza? Umuhanuzi hari abantu bapfuye batari bake, bagaragaje yuko nta cyubahiro bamuhaye. Uwo mugabo arapfa. Igihe kimwe ntari kubwiriza aho mbese imihanda ntihuriye, umugore araza arumviriza ushize amanga cyane, ushize isoni cyane, avuga ati n'inka yanjye nta kuntu yakwizera ubutumwa rwose ubwiriza. Umuhanuzi arashishika, arakomeza arabwiriza. Uwo mugore ako kanya indwara iramufata, najya kwa muganga, basanga ari ibintu bikomeye cyane. Arabyatura, avuga ati nta magambo navuze, nta magambo mabi navuze. Nabwira umugabo we ati genda ushake Branham, ati musabe imbabazi, ati huta umushake. Baragenda bashaka Branham. Icyo bari kuzamuka ndamayisikariye ngo amusengere, Imana iramusarura, arapfa. Niba utakwizera cyangwa se ubyubahe, byihorere n'iby'Imana. Uwo mugabo rero bamutelefone, mumvanga reka masome. Quand l'enfant est né, c'était Sarah. Alors un homme m'a téléphoné et m'a ri au nez. Il a dit, hey, vous savez quoi? Vous vouliez dire Joséphine? Cet homme est mort. Ah, mais vous êtes kabiri. Umugabo arapfa. No. Agira kwizera, baravuga ati Imana yambwiye yuko nzabyara umuhungu, amwita izina rya Yosefu. Noneho abaganga baravuga bati ubwo ufite icyo gitekerezo, ushaka umugore wundi.
shaka umugore wundi naho Meda nta kuntu yabyara tena. Barabyanditse ngaha umwana azatoya Imana yavuze ko umwana azavuka kwa Meda Yosefu. Ibintu birebire bari kuvuga ngaha. 4 ans sont passés, ashira encore imyaka 4 aratwita Meda. Igihe bigeze igihe cyo kubyara umuntu avuga ati j'ai dit chérie ati mukundwa, Dieu m'a dit que nous aurons un garçon Joseph. Amwibutsa ati Imana yavuze ko tuzabyara umuhungu Yosefu. Nous allons avoir Joseph. Ati umwana tugiye kwakira ni Yosefu. Nous allons avoir Joseph. Car le même Dieu qui m'a dit toutes ces révélations, ati Imana yampishuriye ibintu byose, il n'a jamais failli avec les autres. Ati Imana nta kuntu yakwibeshya. Imana nta kuntu yakwibeshya. Le lendemain matin, à 7 heures, nous sommes allés à l'hôpital. Le médecin a dit, oh, miséricorde. Je l'ai embrassé en lui disant, au revoir. Je lui ai dit, chérie, ça ne sera pas long. Aramuhobera, aramubwira ati, mukundwa, ntabwo bitinda. Ça ne sera pas long. Joseph sera ici. Ati Joseph agiye kuza. Sans plus attendre, elle a gravi les marches d'escalier. Elle est allée directement sur la table d'opération. Arazamuka, ajya mu cyumba cyo kubaga. Quelques minutes plus tard, l'infirmière est descendue. Elle a dit, Révérend Branham. J'ai dit, oui, madame. Elle a dit, vous avez un beau garçon de 7 livres et 3 onces, de 3 kilos, 260. Atumubyaye umwana mwiza w'umuhungu ufite ibiro 3 n'amagarama 260. J'ai dit, Joseph, mon fils, soyez le bienvenu. Joseph, umuhungu wanjye, tuguhaye ikaze. Tuguhaye ikaze. Haleluya. Urabona ukuntu byatinze imyaka 8. Uwo Yosefu tuvuga Imana yasaruye se 35 anga yavutse muri 55 gafite imyaka 10 gusa. Imana sarura se karakomeza. Ubungubu niwe wasubiye mu cyimbo cya se muri tabernacle Branham tabernacle. Iza broshire nyinshi nibo bazikora akazohereza ku isi hose mu Gifaransa, mu ndimi nyinshi, Kirusiya, mu ndimi nyinshi. Afite itorero rikomeye cyane ku Yosefu nguwo, uretse na za broshire zingizi na za bande n'ibindi. Umuntu wihaye Imana cyane, fasha ubutumwa ngo bugere ku bantu benshi bashoboka, wicisha bugufi cyane. Yosefu nguwo bisha bugufi cyane, ukora ibishoboka byose ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi bashoboka ku isi hose. Yosefu nguwo. Ariko murebe igihe byafashe. Bene data bashiki banjye, rero twumve neza yuko imirimo iturutse mu kwizera gutunganye ari imirimo y'Umwuka Wera, ntabwo ari imirimo yacu. Igihe intumwa zatangiye ngo babwirize ku munsi wa Pentecote, umuntu aravuga ati les actes du Saint-Esprit dans les apôtres. Imirimo, ibikorwa by'Umwuka Wera mu ntumwa. Barafite ubwoba, batitira, batazi ahantu bahera. Aravuga ati mubwira mutegereze Umwuka Wera. Ababwira ibintu bibiri, amagambo ya nyuma. Yohana Umubatiza
yabatirishije amazi umubatizo wo kwihana. Mwebwe mu minsi mike murabatirishwa umwuka wera, mu minsi mike barabyumva. Ati cyakora muzahabwa imbaraga zo kumpamya, umwuka wera nabamanukira. Muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Yudaya, Samariya, kugera ku mpera y'isi, kugera ku mpera y'isi. Haleluya. Arazamuka, arategereza umwuka wera. Iyo umwuka wera aje rero, abahishurira ijambo ryose ry'Imana, abaha imbaraga nyinshi cyane. Manazavuga ati ni ibikorwa by'umwuka wera mu ntumwa, umuhamya w'ukuri w'ijambo ry'Imana n'umwuka wera, ntabwo ari twebwe. Mu myizerere yacu ahangaha ari ku gicaniro, njye n'abagenzi banjye tuba twasabye umwuka wera yigaragaza, atubwirize nanjye ndimo. Haleluya. Ibikorwa by'umwuka wera, umuntu agere kuri uwo mwuka wera rero kuba wizeye ubutumwa bw'Imana, isobanura iri jambo ryayo ririsobanura. Nta muntu wahangara gusobanura ijambo ry'Imana, ntawe, ni Imana yonyine nirisobanura kuva kuri Mose. Dusimye umurongo wa mbere ahangaha, Mose avuga kuntu ijuru n'isi byaremwe. Yabibwiwe n'iki? Numve umurongo wa mbere utangira ijambo ry'Imana, Bibiliya. Imana irema isi n'ijuru n'ibirimo byose. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yaritagira ishusho, yariho ubusa busa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo. Umucyo ukubaho. Imana ibona yuko umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Yabibwiwe n'iki Mose ibingibi? Yabibwiwe n'iki? N'ibindi byose imuka. Yabibwiwe n'iki? Imana ijura ijambo ryayo ku muntu yatoranyije, akagenda akabyigisha, ubwo turi mu nzira rero nziza, twakiriye umucyo wacu, ubutumwa bwiza. Reka twisuzume turebe ko dufite umwuka wera. Twisuzume tugaragaze imbuto z'umwuka wera, ariyo mirimo myiza, ariyo ya kabiri. Imirimo myiza nigaragaze ukwizera gutunganye kwacu. Icyo abantu babona niyo mirimo myiza. Imana ibona byombi, ukwizera gutunganye Imana irakubona, niyo mirimo myiza. Haleluya. Ikishima iti mfite abakobwa n'abahungu banjye kuri isi. Katwishimira iti mfite abakobwa n'abahungu banjye kuri isi. Haleluya. Mbere data bashiki banjye rero, reka imirimo yacu imurike imbere y'abantu. Twe kwifata nk'abapagani, twe kwifata nk'abantu b'isi. Baza mu rusengero bakasirisimba, bakabyina, bakagira bate, bakaririmba cyane, bagashyuha, ariko bagera hariya byose bakabisiga aho babyumviye, hagaruka mu buzima bwabo bw'isi. Twebwe niba tuza ahangaha tukwira ngo tube abakobwa n'abahungu b'Imana. Haleluya. Niyo ntego yacu, nta yindi. Tube abakobwa n'abahungu b'Imana. Twitandukanye n'isi. Twumve uko mu rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 6 gatubasome. Tube
tube abana bayo. Abakorinto igice cya kabiri, Abakorinto ba kabiri igice cya gatandatu, Abakorinto ba kabiri igice cya gatandatu, utifatanya n'abatizera igice cya gatandatu kuva ku murongo wa 14, ariko reka nsome ku murongo wa 16. Mbese urusengero rw'Imana, murongo wa 16, Abakorinto ba kabiri igice cya gatandatu murongo wa 16. Mbese urusengero rw'Imana rwahuza rute n'ibishushanyo bisengwa? Ko turi urusengero rw'Imana ihoraho, uko Imana yabivuze iti nzatura muri bo, ngendere muri bo, nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye. Nuko muve hagati y'aba bandi mwitandukanye, niko Uwiteka avuga, kandi ntimugakore ku kintu gihumanye, nanjye nzabakira kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa. Nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, niko Uwiteka ushobora byose avuga. Kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, niko Uwiteka ushobora byose avuga. Ni ijambo ry'Imana, ni ijambo ry'Imana. Murumvise umuhanuzi nawe ukuntu yakiriye iryo jambo ry'Imana, agategereza imyaka 8, kandi avuga ati umugore nta kuntu yabyara, ntibibaho. Avuga ati ijambo ry'Imana ndaryizeye. Haleluya. Murumvise yuko kwizera gutunganya kuzana imbaraga. Nagerageje na telefone, iyo udacometse ngo ni mbese rwose umuriro kuri telefone yawe, uravuga ati nta kuntu abantu bampamagara, nta kuntu nahamagara umuntu. Natwe rero reka buri muntu wese afata icyemezo cyo kwicomeka ku Mana, charger to charge, ugire izo mbaraga zivuye ku Mana, ugire uko kwizera kuvuye ku Mana, ugire uwo mugisha uvuye ku Mana, uwo mugisha, izo mbaraga, kwizera uvuye ku Mana, Imana nzima. Abaheburayo 13:8, ko Yesu Kristo yahoze ejo hashize na n'uyu munsi niko ari, niko azahora iteka. Ni Imana nzima, ntabwo ari amateka. Ni umuryango wa byose. Ubwo ni saa 6 nazi buri minota mikeya, akanya gato araba saa 8, akandi kanya araba saa 12, akandi kanya araba nijoro. Umuntu wabigenga ninde president wagenga mbese bihe? Ntawe. Hari ibintu byinshi abantu bakwibazaho. Ubuzima bwacu ntibugenga ninde? Ibi bihe turi mu cyurahari, ukazanga nka saa moya ni umwijima dindi, kucana amatara. Umuryango wabyo ninde? Ni Imana nzima, ni Imana nzima. Bene data bashiki bacu rero, tube ibyapa byamamaza Kristo, tube amashusho ya Kristo. Abantu babona imirimo yacu kurusha ukwizera kwacu. Ukwizera yazavuga ati ariko uriya muntu ko afite ibikorwa by'intangarugero, reka niba impamvu ye agusanga ko atari ko bite. Ati ngo rwose ubuzima bwawe buri mu rundi rwego rwo hejuru cyane, wicishe bugufi se urwego ruhe, turi umukobwa w'Imana, turi umuhungu w'Imana. Atusengera hehe? Umubwiza ukuri, utusengera mu itorero y'umugeni wa Kristo. Ngo ngwiki utusengera mu itorero y'umugeni wa Kristo. Ati yeye uti Gisozi muri Yerika, umuryango wa mbere urinjira, inzu ya mbere ubona bese muzo. Turatwigisha kuba abana b'Imana nzima.
uti inyigisho zacu ni kimwe n'iza Pawulo, za Petero na Yohana na Yesu Kristo wenyine kiranga kuri isi. Ati ye nta mvange. Gatumutu mu gisekuru cya karindwi aho dufite ubutumwa busobanura ijambo ry'Imana ryose. Uti iyi Bibiliya yabayishya kuri twebwe, irasobanuye kuva ku murongo wa mbere ku murongo wa nyuma n'ubwiru bwose. Ariko icyingenzi akabanza akareba ubuzima bwacu, akabanza akareba bwose ubuzima bwacu. Dutanga ubuhamya n'ubuzima bwacu, dutangire rwose. Ni umuntu atavuga ikintu, ukareba ubuzima bwe, ukareba imirimo ye, ibikorwa bye, avuga uti umuntu afite Kristo muri we, uyu muntu afite Kristo muri we, afite Imana muri we, afite Imana muri we. Cyo gutanga ubuhamya bwe nuko avuga abuje bati yo bati muzi wa muntu waciye angahe ejo batubwiye ibintu byinshi cyane. Bati muzi ubuzima bwe, bati ni umusinzi, ni umurwayi muri quartier, akora amanyanga. Yo dukoreje isoni, dukoreje isoni. Tuza gutangira raporo ari batatu nkayibona, turakwirukana. Iyo tukwirukanye bikamenyekana, havamo ibintu ibi bibiri. Niba ufite imbuto y'Imana, uzagaruka umutima nama uzakubuza amahoro, ugaruke uzaye imbabazi tuziguye, tugaruke wifate neza. Niba nta mbuto ufite uzabute mwaratinze ugendere we kudukoze isoni, we kudusebya. Genda. Haleluya. Imirimo nigaragaza ukwizera kwacu gutunganya, nigaragaze ko tuza hano tugafata umwanya abana tukakuye za Kibungo iyo ngiyo zahe hose bakaza mu mwijima, abana gaturuka kuri tuza muri ikintu cy'ingenzi kuruta ibindi byose. Icyo kintu ni ubugingo buzabana iteka n'Imana, ni ubugingo buzabana iteka n'Imana. Ibintu bindi byose asigara ngaha, iyi mitungo izasigara ngaha, amafaranga azasigara ngaha. Ariko ufata umwanya umuntu agatekereza ku iherezo rye nicyo agaciro gakomeye cyane. Ufata umwanya ugatekereza ku iherezo ryawe. Haleluya. Bashiki banjye bene data, rero tugire kwizera muri uko tumubwiye cy'imperuka. Uko kwizera kwacu ni kugaragazwe n'imirimo yacu myiza, ni kugaragazwe n'imbuto zose z'umwuka wera. Abantu batubona bavuga ko turi abakristo, bafite ijambo rya Kristo, batekereza nka Kristo, bafite imirimo ya Kristo, bafite imyitwarire ya Kristo, bafite imyifatire ya Kristo, n'ibyapa byo kwamamaza Kristo. Imana ibahumisha kwezi. Reka duhaguruke.